Ndatwika ibimurimo. Ndatwika umuntu. Ngenda ndatwika ibimurimo. Uyu murozi wakugize gutya uri umwana w'umukobwa ungana gutya ni Uramurozi. Uyu murozi urinde wa murozi we? Urinde? Ngende muganga Rutebuka, ndi imbaraga zidasanzwe zihangamo. Utamutwika. Itonde. Uyu muriro. Kugira ngo ure ubuzima gusa. Uyu muriro. Itonde, zanira ibase namukarage hano uyu mushenzi arangabere. Muyamuhe, mumuhe. Ni imbaraga zidasanzwe, ndi muganga Rutebuka, niba utari wowe narabaganga hano nagutuma. Yego, ngayo. Sukamo. Ahangaha turi kumva uwo ni we, uwo se ni we? Ivuga ibyo uri kuvuga, ngende hano uri kubaho ureke. Uwo ni we. Kubera iki wishe ababyeyi be none ushaka no gusigarana amasambu ye? Umuntu twizeraga. Kamukwereke hano. Twizeraga urwagwa, uyu ni we se? Hoya, muri kubeshya. Umuntu twaturaga urwagwa rwa buri munsi twavunuye. Bose, reka mbasuhuze cyane abakunzi mwese ba Favugaz TV, bize ko mumeze fresh. Mumeze mute? Mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi? Yewe, nitwa Junior, umusore wanjye utagira imigozi muhambire. Ikindi, kubaho k'umushwi si impuhwe z'agaca, ibyo mumaze kubimenyera. Murebe cameraman nabereke fresh, tugorobereje mu mashyamba. Turi kumwe n'uyu mumama ndetse n'umupapa. Tuje mu ishyamba gushaka umuntu wazimiye, nibyo ndi intama yazimiye niba ntibeshye no musoma muri biya ntimuncishamo ijisho ra. Ubu turi saa 2 z'ijoro zuzuye, nubireba neza ni saa 2 rwose z'ijoro. Uyu mudamu afite murumuna we, umwana w'umukobwa, yagize gutya arabura, ngo bamuroga kwirukanka baramubura. Arangije ahamagara uyu mugabo ndetse nanjye, aravuga ati arashaka ko umwana we cyangwa se umukobwa bavukana aboneka. Ari kumwe ndetse n'umupapa hariya umubereye mu muyomba. Bavuze bati reka tujyane. Babinkojeje nk'inkuru, nanjye ngomba kuyikora. Turi kumwe na Rutebuka nyuma y'iminsi myinshi. Muri aho? Ndaho, ndakomeye. Amakuru yawe? Ni meza cyane. Madamu, umeze ute? Ngaho, ariko mfite agahinda kenshi. Banza ubwire abantu badukurikiye iri joro, izi saa 2 z'ijoro, no kuba ufite ibasi n'ijerekani n'ibiki n'ibiki, itoroshi yari ku ruhande, uyu nguyu nawe ugenda amurika uyu mupapa, mutubwire ubundi ukuntu ibintu byifashe ubundi. Dufite agahinda, twabuze umwana wacu. Umwana wacu amaze icyumweru yaratorongeye. Yego. Umwana wacu twaramubuze, yarwaye ibisazi. Twarashakishije ahantu hose, ubu turakeka ko yaba yariyahuye. Niyo mpamvu twabifashishije ngo muze mudufashe. Uyu mugabo yiyemeje ngo uwo mwana ngo araza kubereka ahantu ari. Mujya muvuga ngo ni aya Juniya wa mugabo we. Uwo muntu, iyo ntama yazimiye, urabikoraho iki? Ndi mudakangwa n'ibirumbaraye, ndi muganga Rutebuka. Wibuke ko ari nijoro, urumva rero ubu hano ntihavuga igisamago twese tukanyanyagira. Ntabwo cyagufata, ndi hano, ndi hano. Urabafasha ikibano? N'amenyo yanjye. Aya ngaya abantu bamaze Yewe, ndi hano, yego, ni ikimenyetso. Kuko impamvu hari abantu benshi Wipampye kabisa. Hari abantu benshi banyiyitirira. Nipampye gusa se urabona n'ibindi mfite? Yego. Uyu ufashe uyu mudamu. Ndahagurutse. Ndamufashe. Kandi ndamwereka ahari kuko narangije kubibona. Ari hehe umwana? Nicyo Ndamufite, ndamubereka. Ngewe ndagiye, ngiye kubereka aho umwana ari, aho namukuriye, kandi n'uwabikoze nawe ndamuzi. Mutwereke, mubyeyi wacu. Ndamukwereka, mwitegure. Mutwereke, tuzagushimira. Muganga Rutebuka. Tuzagushimira. Benshi baranyigana bakanyitirira, ariko ndi muganga Rutebuka. Mutwereke. Umwana. Izi ni imbaraga mfite zidasanzwe. Mutwereke. Reka Mubyeyi. mubereke. Tuzagushimira. Hoya. Yewe, ndi muganga Rutebuka. Uriya se ni Makurata? Ninjye ukura ikuzimu ngashyira Uriya ni we. hejuru. Ye, ni Makurata. Ugambura ngagambura. Udatwika umuntu, udatwika umuntu. Oya. Makurata Sintwika. we. Makurata, ndatwika ikimurimo. Ni Makurata we, ni Makurata, Makura. Umwana w'umukobwa. Makura. Mwamugize gusa. Makura, ko nari Have. narakubuze mwana wacu. Umva. Nari narakubuze. Madarena. Ndakumva, mubyeyi. Itonde kuko ndambaraga ufite zamugeraho. Yego, muganga wacu. Wanyitabaje, reka ngore ibyo ngora. Simukweretse? Yego. Ubonye urugendo twagiye? Yego. Itonde rero. Uri umuganga mwiza. Uyu. Uyu ni Makuratara. Niwe musaza wanjye, niwe. Reba ukuntu yabaye. Icyuhagiro, ndi muganga Rutebuka. Rebera. Uretse utamutwara. Gangahura ibigangahuye, ndabundi twike buri, ngenda twika ibimurimo. Twika umuntu. Ndatwika ibimurimo. Twika umuntu. Ngenda twika ibimurimo. Uyu murozi wakugize gutya uri umwana w'umukobwa ungana gutya ni Uramurozi ni mubi we. Ntago tumuzi, ntago tumuzi. Aya majwi y'abadayimoni Ariko nudukora Twatwikiriye umwana wacu gutya. Tuzakugororera bikomeye cyane. Icara. Umwana wacu. Icara, kuko narangije kugukogota, ndi muganga Rutebuka. Icara, icara, icara. Wimukoraho, igara hirya. Yego, nagiye muganga we. Uretse udatwika umuntu ariko. Ariko itundi ndetse hari n'ibyo ngomba kumanza nakora ngenga muganga Rutebuka. Komera amaso. Ni wowe undesha umutwe igihe cyose, muyomba wawe mbamagara. Uyu murozi urinde, wa murozi we. Ngiye ndi muganga Wewe Rutebuka, ndi imbaraga zidasanzwe Uretse zihangamo. utamutwika. Itonde. Uyu muriro Kugira ngo urabe uyu ubuzima gusa. Uyu muriro. Itonde. Umuriro ntabwo uri butwike abantu ngubu. Urinde? Uyu ni muganga, arabizi. Ntago yamutwika, ni muganga. Wa mubyeyi wowe wagize uyu mwana gutya, ngiye kukwereka. Bavuze ko ngo bashaka kumenya umuntu. Ndi namubonye. Wamubonye muga? Namubonye. Muga, wamubonye? Namubonye. Umutwereke, umutwereke. Turi bushye bungubu. Itonde, ariko itonde, itonde hano. Mutwereke, mutwereke mubyeyi. Zanira ibase namukarage hano uyu mushenzi arangabere. Muyamuhe, mumuhe. Ni imbaraga zidasanzwe, ndi muganga Rutebuka, niba utari wowe narabaganga we. Ntabizi amura. Twanda urandeka, ngende muganga Rutebuka, ndi muzehe wa kasi, ni imbaraga zidasanzwe. Nanjye ndabufite. Iyi ni imbaraga, ni mukongore mukongore musamba tata parasira ya baragara dasanzwe. Wa mubyeyi wowe wagize uyu mwana gutya, umujijije iby'amasambu n'inyungu zawe. Aya ni umutwereka rwose, tuzakora ibishoboka byose. Tuzakugabira. Tuzakugabira. Muga, tuzakugabira ni ukuri. Ndabikora, ndi muganga Rutebuka. Niwe nari nsigaranye, N'ibitari ibi ababyeyi banjye narabikoze. baragiye, barashize. Guhangamure. None rwose tugize Muga, amahirwe. dufashe mubyeyi, dufashe. Mubyeyi, dufashe mubyeyi. Yo, ni inyota yari imwishe, yari itwiciye umwana. Soma, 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 soma. Yo, yaragiye. Inyota. Makurata yaragiye. Ndi imbaraga zidasanzwe. Twari twaramuhize, Igisubizo twaramubuze. cy'Abanyarwanda muri Afurika n'i Buraya hose. Makura. Ni igisubizo cyo muri Omani. Tukubonye. Hari Abanyarwanda benshi baboswe gutya mu bihugu byo hanze, babaye imbata. Gotomera. Barakira, Njye muganga twamubonye. Rutebuka, ndi imbaraga zidasanzwe. Twari twarahangayitse, ni Imana itukuzaniye, ni Imana. Ruhuka, ruhuka. Ikibazo afite, ikihe kibazo? Nibyo rye ndi kwibaza. Uretse ngikore, itonde, ariko itonde. Ariko ko wambonye, narakubwiye ngo aho uzampamagara hose umuntu apfuye nzabikora. Imbaraga zidasanzwe, ngende muganga Rutebuka. Fata hano kubona ndagukiyobora, ni njyewe ukuyoboye. Fata hano, songera usurare hano. Banyamakuru bacu, mudufashe isura y'uyu mwana ntigaragare. Ntabwo mushaka kugaragara. Ih, ntabwo tubishaka ko igaragara. Oya, wumva mbabwire. Abibonye yarwara ihahamuka. Mubyeyi, Mbabwire. dufashe. Munyumve. Yego. Njyewe muganga Turakumva. Rutebuka. Yego. Turakumva. Icyo mwasabye, icyo wambamagariye, Yego mubyeyi. Muyomba we, icyo wambamagariye, Ndakumva Yego. mubyeyi. Ikizamini ndagitsinze. Oya rwose, rwose tuzakora Hahi. Ikigeretseho rero, Yego. Ubwo ari kunywa iki? Ari kunywa imbaraga za Rutebuka, kandi ari kunywa inzoga y'abakuru ba Rutebuka. Rwose. Reka murebe ko adatangiye no kureba. Yego. Oya, Makurata wimwereke yakize. cyose. Ahubwo reka ngwereke n'ikindi, reka ngwereke umuntu wabikoze. Yego, mutwereke muganga. Ahubwo uwo muntu. Mubyeyi wacu, dufashe. Naguhamagaye ndakubwira ngo uzane Umuntu ipasi, yizane. wadukoreye. Nayizanye ngiyi mubyeyi Yizane wanjye. hano, mugaragure Ngiyi. hano umushinzi. Yego. Ambwire n'ibyo amuzize. Yego Ariko mubyeyi. reka manze mukuremo aba badayimoni bagende bari kubivuga. Yego. Sukira amazi hano nagutuma. Yego, ngayo. Sukamo. Muganga. Wanyweye ku nzoga y'abakuru, wanyweye ku nzoga y'ingoni ya Rutebuka. Wa mugore burinde mu rugo upfa ibiki? Mu rugo upfa ibiki? Ngo ushaka kubica bose ukabamara ugasigarana amasambu yabo. Uwo ni we se ubwo turi kumva? Uwo ni we, uwo se ni we. Ivuga ibyo uri kuvuga, ngende hano uri kubaho ureke. Uwo ni we. Kubera iki wishe ababyeyi be none ushaka no gusigarana amasambu ye? Umuntu twizeraga, Kamukwereke hano. umuntu twasangiraga urwagwa, uyu ni we se? Jamo shira hano, mubwire ngo urukunjaka hiko ushaka wishe papa na mama nushaka gusigarana n'ibyanjye. Uri kunshakaho iki? Wishe papa none ushaka gusigarana n'ibyanjye. Njye na mukuru wanjye udushakaho iki? Njye na mukuru wanjye yadushakaho iki? Okay, nibagukorera ibyo wangoreye. Ubu nyiwe se? Bagukorera ibyo wankoreye. Murebe, mwamubonye? Burya umuntu ni mubi Namuzanye. koko. Umuntu wo mu muryango twizeraga, twaturaga buri cyumweru tukamushyira urwagwa, wamubonye? Wamubonye ku musozi, bamuvugaga tukabihakana, none ndebera natwe atugezemo. Ngo ufatiye iburyo n'ibumoso. Atwiciye ababyeyi, none natwe agiye kuduhitana, mwuka byaramwe. Ngwica ngwicishije imbaraga Muganga zidasanzwe. we, Imana Uri kumushaka hiki? Dayimoni, sohoka muri we. Mwasohotse mwese. Mubyeyi Mugende. wacu. Musubire mu babazanye. Tuzamugabira. Musubire. Rwa rutoki turahita turuha muganga. Tuzayimuha. Yego muganga, ni wowe wari warabuze ko uyu musozi. Imbaraga zidasanzwe, ndimuhagurutsa abantu bose bapfuye bishwe n'agahinda n'ishyari ry'abagome n'abarozi n'abagambanyi, abashaka imitungo yawe aka kanya, urwobo bari bagushyizemo ndarubatse. Haguruka. Ye, arahagurutse! Nimurebe, nimurebe, nimurebe! Mukuru wanjye, Ye, mukuru wanjye. ni wowe, ni wowe, ni wowe mwana wacu twari twarakubuze, ni wowe, yo, ni wowe! Imana ishimwe. Munyamakuru we, Imana iguha umugisha. Muga, Imana ibaha umugisha. Mu ishyamba wamenye umuntu wakugize gutyo, wa wundi twashyiraga urwagwa rwa buri cyumweru. Uguhangara. Umuryango wacu twizeraga ngo ari kukuziza amasambu, none yatwiciye inu badusigara imfubyi, nawe baguhitane gutya, yo. Ewe, Imana ishimwe. Ndagutsiritse, ndakuziritse. Uwaguhangaye mushyize mu rwobo yarashaka kugushyira. Nuko wari warabaye koko. Ndagusirituye, ngukuye ikuzimu, nkugaruye ibuntu. Live imihanda, tuvuye mu ishyamba, turi kumwe n'iyi famille, ngewe na Rutebuka. Iyi famille igize gutya irokorwa n'uyu mugabo, uyu mwana w'umukobwa dukuye mu ishyamba. Byose mwabonye uko byagenze. Muvuge muti bravo kuri twebwe, cyane cyane muganga Rutebuka, twamuvuga tuti bravo, bravo. Ntabwo twari twizeye ko uyu mwana ari butahe. Ibintu byose birashoboka, kereka abantu baba bafite mu mitwe yabo parapara. Yego, ariko ibintu byose birashoboka iyo tubihujije n'imbaraga za muganga Rutebuka. Birashoboka, ndakidashoboka. Mama wanjye ndetse na papa, mufana iki uyu mwana w'umukobwa dukuye mu ishyamba? Ni murumuna wanjye. Ni murumuna wawe? Yego. Uriya mupapa uri hariya? Uyu ni musaza wanjye. Ni musaza wawe? Yego. Hanyuma rero mutubwire, ubundi byagenze bite kugira ngo umwana tube tumukuye mu ishyamba ya masaha iki gihe? Yemwe mwa babyeyi mwe, uyu mwana yavuye ku ishuri, yigaga mu mashuri makuru. Umwana badutumaho ko umwana ngo yarwaye, ngo arara avuze induru. Tujya kumutahura ku mashuri. Umwana tugeze hano, umwana akajya arara avuze induru, umwana akarara avugishwa, umwana biratuyobera. Biza kugeraho umwana tumubwiye ngo ajye kuvoma, umwana yirukanse agenda. Mu kugenda, abandi bana baratubwira ngo yirukanse ngo agana mu Kivu. Duhera ubwo tumushakisha, umwana turamubura. Nibwo nitabaje abaturanyi, nitabaza uyu musaza wanjye, nibwo bamuhaye nimero zanyu abanyamakuru, bamuhereza nimero z'umuganga. Ubwo nuko nguko ubu gusa turishimye. Murishimye. Turanezerewe. Umva, turamugabira inka, turamugabira urutoki, kubera ko adukoreye ikintu gikomeye. Ikibazo mfite, uwo muntu yavuze uri kubahemukira, nahoze numva ko ari umuntu wanyu nawe. Ni uwo mu muryango, ni uwo mu muryango. Masenge. Ni umuntu wanyu Ni masenge. Yego. Muri gupfa iki rero ubundi? Ni masenge, ava inda imwe na papa. Atuzuza amasambu no kuba nyine turiho. Burya umuntu iyo agenda mu nzira, hariho uba atifuza ko tugomba kubaho neza. Icyo kintu rero tuziza, nta kindi. None se kubera iki wenda yarahereye kuri uyu mwana kandi ari mwebwe bakuru, hari ko atari mwebwe wenda yahemukiye? Ubwo nyine urumva, ijya kurisha ihera ku rugo. Urumva ahereye ku mwana mutoya kugira ngo atwereke ko natwe adushaka. Tujye kuri Rutebuka, ibi bintu biragenda bite? Ibi bintu uko biri bugende. Namugaraguye kandi namukubise ingoni y'imbaraga za Rutebuka. Mubonye ko ava ari gutabaza ko atazongera. Namwe ntabwo ateze kuzongera kubahangara. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Umwana ni muzima buriya. Umva icyo mbabwira, ni uko guhera none niba yarajyanye ababyeyi b'umwana, kugeza kuri saa birarangiye, umwana agiye kuba isimbure y'ababyeyi. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ikindi mbazane ikihe? Icyizere abantu bagira, baba abadukurikiye babonye iyi nkuru uko yagenze, ndetse n'aba, icyizere baragikura kuki? Njyewe muganga Rutebuka, uretse uyu, abamfitiye icyizere ni benshi. Hari Abanyarwanda, hari isi yose ngiye mfasha. Uretse abantu bambanye benshi, ariko ngiye ndakora kandi ngeneye ko Imana izanjyana no mu ijoro. Kuko Ntabwo wajya mu ijoro uri umupfumu. Njye nubaha Imana. Azarijyamo. Ntabwo yajya mu Atuzanira ijuru, umwana. ntabwo ndi umupfumu. Twaramubuze. Ntabwo yajya mu Ijuru ijuru ari umupfumu. azaribona, azarijyamo. Nta mupfumu. Umubyeyi Ibyo uzaribumva turabibonye. azaribona. Rwose turabibonye, ntabwo Azaribona. Imana yareka kutamuha ijuru. Wowe uvuze ngo iki? Izarimuha. Nta muntu w'umupfumu ujya mu ijuru. Oya, ni Wavuze ngo- umuganga Kandi bavuga ko ngo w'Imana. muba mukorana n'imyuka mibi. Wowe ni wowe uvuze iryo jambo? Oya, ndi kuvuga Abanyarwanda uko baba babivuga. Rivuge hari igoma cyangwa urivuge ibunya kwa uranguye ikuzimu watwikaga amazu, noneho ubyirebere. Aho hantu none ngiye kugera uvuga ko wari umaze iminsi utanahari, nanjye ubwanjye nari narakubuze, wari uri? Ariko ni ibintu biriho. Ubu wambuze n'abantu bakaguhamagara bari kukunshakira aho bambuze. Ngewe ujye kuri WhatsApp, wa mudamu umaze gukura umudamu igoma, umuryango we warambamagaye, maze iminsi ndi kwambuka, mumurebe, yinjiraga mu nzu, inzu igashya, amaze gutwika amazu menshi, ndetse hari n'umwana wa.